Nongeye kubashimira ndetse no kubasuhuza abakunzi ba Erika TV. Ubu mbazaniye inkuru itangaje y'umusore wo mu Buhinde wakoze imyigaragambyo yiyicisha inzara, asaba ko nyina yamugurira telefone ya iPhone. Uyu musore mu kwiyicisha inzara yakoze igisa n'iterabwoba, aritera nyina, atera ubwoba nyina. Nyina wari n'umukene cyane, yanga kurya, yanga kugira ikindi kintu akora, ndetse aba aho ngaho gusa, nta kurya, nta no kuryama, yewe habe n'ikindi kintu yakora, ashaka ko nyina amugurira telefone. Nyamara uyu nyina wari uciye bugufi cyane, wari umukene, yakoraga ibintu bijyanye no gucuruza indabo ku rusengero, hafi y'urusengero baturanye, ndetse yungukagamo udufaranga duke cyane, ni natwo yakoreshaga mu gutunga umuryango. Ariko nyamusore nyaringimbi ati: "Ndasaba ungurire telefone." Nyuma y'uko rero bimenyekanye, byashyize hanze cyangwa se byagaragaye muri videwo yafashwe n'umucuruzi wacuruzaga amatelefone hafi aho ngaho, umaze kumenyekana mu gihugu cy'Ubuhinde, igaragaza uwo nyamusore rwose w'ingimbi yigaragambya abwira nyina ati: "Ndagusabye ngurira telefone," ariko ukabona ko abikorana ubukana kandi ashaka iPhone nshyashya imeze neza, dore ko iPhone murazizi ni telefone ziba zihenze cyane. Uyu mubyeyi ubusanzwe n'ubundi akaba, nk'uko nari maze kubivuga, agira amikoro makeya, umuryango we nyine awutungisha ubucuruzi bw'indabyo acururiza hafi aho ku rusengero rw'iwabo. Uwo mucuruzi rero kuri videwo ye yafashe yashyizwe ku rubuga rwa X, bikozwe n'umunyamakuru w'Umuhinde bita Abhishek, yarebwe n'abantu batari bakeya basaga miliyoni bakoresha urwo rubuga rwa X, bagira n'ibyo babivugaho byinshi cyane, ndetse banagaye uwo musore ku bijyanye n'imyitwarire yiwe. Muri iyo videwo uyu mubyeyi nawe yagize ati, kuko yaranahari yagaragaragamo, ndetse ubona ko afite byinshi ndetse agahinda kenshi, yagize ati: "Ngurisha indabo hanze y'urusengero. Namuhaye amafaranga ngo agure telefone kuko yari amaze iminsi 3 atarya." Urumva impuhwe z'umubyeyi ni igitangaza kandi ni ikibazo gikomeye. Wowe utarakora subscribe cyangwa se uri kureba iyi nkuru, komeza ukore subscribe uyikurikirane yose irangiye, ndetse no muri comment uduhe ibyo tuzagarukaho ubutaha. Uyu mudamu rero akimara kuvuga aya magambo arongera ati: "Ndishimye, ariko ndashaka ko azatangira gukora akansubiza amafaranga yanjye," akamusubiza amafaranga ye rwose, kandi nibyo birakwiriye. Abenshi mu bakoresha urubuga rwa X batangiye kunenga uyu muhungu, kandi koko ntawe utamunenga, nawe urabyumva, bavuga ko yakoreye nyina iyicarubozo, amwicisha iterabwoba, ndetse amwica n'amarangamutima, kuko yirengagije ubukene umubyeyi we afite, abizi neza ko batunzwe n'uko agurisha indabo ku rusengero. Urabyumva guys, ni ikibazo gikomeye. Benshi bagiye bamugaya, ndetse n'uwo munyamakuru washyize iyo video kuri X yaje kubigaya cyane, agaragaza ko ababajwe nayo. Ndetse abivuga mu magambo akurikira ati: "Iyi video inteye agahinda. Umuhungu azi ko nyina agurisha indabo hanze y'urusengero, ariko arahatiriza ashaka ko amugurira indabyo. Rwose ibintu birambabaje, ashaka ko amugurira telefone, sorry, ya iPhone ndetse ihenze." Ati: "Ibi bintu birababaje kubona umusore ungana kuriya yicisha inzara, ndetse anakora igisa n'imyigaragambyo, karangira nyina amuguriye iyo telefone." Undi muntu nawe agira ati: "Gusesagura amafaranga kugira ngo ugure iPhone ni ikibazo gikomeye kinatanga, ni ibintu bikomeye binatangaje, kandi koko si we gusa, kuko ni benshi babikora, ndetse yewe hari n'abadahwema kubikora, rimwe na rimwe bagatanga n'ibice by'umubiri yabo nk'impyiko." Ibi ndetse byagarutsweho n'ikinyamakuru cyitwa Oddity Central. Ndakurarikira gukora subscribe kugira ngo tubahe inkuru nyinshi kandi nziza zibaryoheye. Murakoze, ndabakunda cyane. Ciao ciao.